Tubifurize kugira umugoroba mwiza, abakunzi ba Neo Sport TV, abakunzi ba ruhago nyarwanda, abakunzi ba siporo muri rusange. Twizere yuko mumeze neza aho muri hirya no hino mu mpande enye z'igihugu: abari mu majyaruguru, abari mu majyepfo, abari mu burasirazuba, iburengerazuba, mu mujyi wa Kigali. Mumeze mute? Mumeze mute? Twizere yuko mumerewe neza cyane, twizere ko gahunda zanyu ziri kugenda neza cyane. Diaspora nyarwanda, diaspora nyarwanda, mumeze mute hakurya aho ngaho kure y'imbibi? Abari muri Afurika, abari muri Erope, muri Amerika, hose hose turabizi yuko Abanyarwanda nta hantu batari. Muri za Aziya, muri za Australia, hose turabizi yuko muhari kandi mukunda amakuru y'imikino. Mumeze mute? Mumeze mute? Twizere yuko namwe gahunda zimeze neza cyane. Twagarutse rero, twagarutse mu makuru y'imikino. Turaje tubabwire uko bimeze. Rayon Sport, abakinnyi ebana barakubita agatoki ku kandi, bahize cyane bikomeye, bahize ngo baraza kwereka Bugesera icyo bari cyo. Buri mukinnyi wese yahize ngo araza kuba umucunguzi wa Rayon Sport. Ese biragenda bite? Bimeze bite? Turaje tubabwire icyo bari kubivugaho abakinnyi, uko bimeze cyane. Banza rero ukande subscribe, banza ukande subscribe kuri Rayon Sport TV, ubundi tubashe kubana neza cyane. Kandi nukanda subscribe ujye uhita ufungura nako kazogera kugira ngo nitwa-uploadinga ibiganiro byacu nibijyaho ujye uhita ubibona cyane, ujye uhita ubibona vuba cyane mbere y'abandi, aho kugira ngo ubibone byarangiye cyangwa se ubone hakeye igihe. Ewana, wapi, jya uhita ukanda ako kazogera ugafungure cyane. Wowe rero wabikoze, wowe wakanze subscribe, wowe wafunguye ako kazogera, ni ukuri uri uw'agaciro cyane, uri umuntu wo kubahwa, uri umuntu w'umugabo cyane. Icyo twakubwira nta kindi, ni ukugusabira ngo Imana iguhe umugisha, nawe Imana iguha umugisha imirimo y'amaboko yawe. Ntako bisa burya nko gukora ikintu ukabona ufite abantu ukorera, ukabona abantu bari kugaragaza ubufatanye, bari kugaragaza yuko bishimira ibyo uri gukora. Ni ukuri biba ari byiza cyane. Twigarukire rero muri Murera, tuze muri Murera. Rayon Sport, isaro ry'i Nyanza, murabizi neza ko muri iyi weekend ishize, ni ukuri yagushije amabara yayibayeho, yagushije ishyano. Murabizi neza yuko yagize umukino na Bugesera, ku minota 57 Rayon Sport yari imaze kurya bibiri, bibiri by'amaherere, by'amaherere cyane nayo, ariko yari imaze kubona occasion ebyiri z'ibitego zangwa. Urumva ko Rayon Sport yagushije ishyano rikomeye cyane, rikomeye cyane, biza kurangira n'umukino uhagaze bitewe n'imvururu zawubayeho, aho abafana bateye amabuye mu kibuga ba Rayon Sport, ibintu bigakara cyane, komiseri w'umukino na arbitre bagafata umwanzuro wo guhagarika umukino. Rero bakaza kwanzura yuko FERWAFA n'akanama nkemurampaka bakanzura yuko uwo mukino uzasubirwamo, iminota yari isigaye ariyo 33. Iyo minota rero igomba gusubirwamo ku munsi w'ejo. Ku munsi w'ejo, ewana, ruzaba rwambikanye iminota 33. Ariko ndababwiza ukuri yuko abareyo, abafana ba Rayon Sport, mufate iry'iburyo, mufate iry'iburyo aho muri, mujye ku mavi, mukore amasengesho musabira ekipe yanyu. Ariko abakinnyi naho aho bari basenze, ariko bo barabizi ko nyuma yo gusenga bagomba no gukora, barabizi neza ko bagomba no gukora. Niyo mpamvu, ewana, bose bahize, baravuga bati, pardon, pardon, akantu k'agakorora kameze ukuntu, ntabwo ibintu bimeze neza nyine mu ijwi murabyumva. Baravuga yuko, ebana, bagomba gukora ibishoboka byose, bagomba gukora ibishoboka byose, kuko baravuga bati: "Dukurikije uko twabonye ekipe, niba mu minota 5 ya mbere twari twamaze kuba twabona occasion y'igitego bakacyanga, ariko bigaragara yuko cyakabaye kiri igitego, ni ikimenyetso cy'uko bishoboka ko mu minota 10 twazajya twibonamo igitego kimwe kimwe, bigahura n'iminota 30 bikaba ibitego bitatu." Bakavuga ati: "Kandi turabizi neza yuko ubwo bushobozi tubufite cyane, nubwo nta mufana uzaba uturi inyuma." Burya umufana yari umuntu wafashaga Rayon Sport cyane. Uriya murindi w'abafana ba Rayon Sport urayifasha cyane ku rwego rwo hejuru, urayifasha. Ariko nabo baravuga bati: "N'indi nta bafana izaba ifite." Que le meilleur gagne. Tuzagaragaza imbaraga zacu zose zose. Turabizi neza ko tugomba gutsinda. Yewe, niyo tutatsinda, tukatwanganya, tugategereza ko APR nayo hari ikosa rimwe yakora, dore yuko mwabonye ko nayo rwose ntabwo wavuga ngo ifunzemo, twavuga ifunzemo, kuko yari yayinaniye Gorilla cyane. Havuyemo igitego cya penalty, yari yayinaniye Gorilla, nacyo kitabuzweho. Mwavuga ko ari penalty involontaire, iriya touche ari involontaire, ariko nyine arbitre yemeje ko yawukoze ku bushake, utamukoze ari we wawukozeho, kandi ntacyo warenza aho ngaho, kereka iyo hari VAR ikajya gucekinga, niyo ikubwira iti: "Ahangaha wibeshye cyane." Niyo mpamvu rero ebana bareba baravuga ati: "Biracyashoboka cyane, biracyashoboka. Mwebwe mushyire umutima hamwe, mutekereze ku cyo tugiye gukora. Ni football tugiye gukina." No mu minota 5 burya mu mupira w'amaguru mujya mubibona, ikipe irakwishyura, ikagukubita n'ikindi gitego. Nta mpamvu rero, iminota 33 ni myinshi cyane, ni myinshi cyane. Gusa si uko gusa, na ekipe ya Bugesera nayo irakubita urutoki ku rundi, ivuga iti: "Twamaze kugaragara ko nidutsinda uyu mukino tutazajya mu cyiciro cya kabiri." Hari ama ekipe nka za Muhazi akigaragaza ibibazo cyane, nka za Musanze, bakavuga ati: "Rero uyu mukino tugomba gukanira ku buryo tugomba kurangiza tuwutsinze, tukizera kuguma mu cyiciro cya mbere." Mw'abantu mwe rero, ubwo ngubwo hariya niho abasore bagiye kuzigaragariza, niho abasore bagiye kuzigaragariza. Uko byagenda kose ntituzabura uko tuwubona, ko abanyamakuru bazaba bemewe cyane. Umupira rero hamwe mu ma live, abakora ama live muzabibona cyane, abandi muzabyumva kuri radiyo. Ni uko ibintu bimeze nyine. Icyo amafaranga yanyu cyo nyine ni kuriya byagenze, nta yindi mibare irimo. Utagira uzana indi mibare. Amafaranga yishyuwe yari yari ay'iminota 57, ni uko bimeze, ntacyo guhindura. Rayon Sport rero barakubita agatoki ku kandi, ubuyobozi bwahize buti: "Turabaha icyo mushaka cyose, mwebwe nimudutsindire iriya match muzadutegeke." Ibintu byafashe indi ntera. Prime baravuga ati: "Ni inote ya 400 nimutsindire iriya match." Hehe, abakinnyi ba Rayon Sport rero bari kuvuga bati: "Sibye na prime cyangwa se no kubategeka, natwe ubwacu turashaka igikombe, turashaka igikombe." Niyo mpamvu bavuga ati: "Tuzatanga ibyo dufite byose, tuzatanga ibyo dufite byose, turebe neza yuko hari ikintu twakora, turebe ko twasova ikipe yacu, natwe twisova, ubundi tukareba neza yuko twakomeza kujya muri course y'igikombe cya shampiyona." Dore yuko ubu ngubu iramutse itsinzwe, ni ukuri APR yari yirusha amanota 2, haba hari icyizere gike cyane, haba hari icyizere gike cyane cy'uko iyi Rayon Sport yaba igitwaye igikombe mw'uyu mwaka. Kaba ari agahinda gakomeye rero kubona ekipe nka Rayon Sport, ekipe ikomeye, ekipe y'ubukombe, ekipe nkuru, imara imyaka 6 igasatira uwa karindwi nta gikombe. Mw'abantu mwe, kandi n'icumi ishobora kuzagera. APR irimo kwiyubaka pe, APR irimo kwiyubaka, irimo kwiyubaka bucece, iri gukora ibintu byayo. Niba projet yarahombye uyu mwaka, ntabwo twizera ko umwaka utaha izahomba. Oya, ntibishoboka. APR ni abantu b'abagabo, ikosa baribonye aho ryabaye. Mwabonye ukuntu bakimbije Darko Novic, abantu bose baravuga ngo Darko Novic ntabwo ashobora kuzajya, afite amasezerano adanangiye, ariko ibintu byo kudanangira muri ekipe ya APR byo ntibishoboka. Ni ekipe iba ifite ukuntu ibintu byayo bikoze, ni ekipe ifite ukuntu yoroganiza ibintu byayo. Niba rero projet yarafeyirinze, uko byagenda kose mwarabibonye ko iri kugenda ikora utuntu tuzima. Mwarabibonye muri phase retour ukuntu yakoze recrutement nziza, buriya kuzana Ouattara akaba agejeje mu bitego 10, kuzana Omedi akaba agejeje mu bitego 6, Kiwanuka nawe arakina hariya rwose, ni ikigaragaza ko APR ishobora kuzakora recrutement nziza cyane. APR ikaba iri gushaka abandi bakinnyi bageze muri bane, ikongera mu bakinnyi ifite hariya. APR ntabwo izongera kugenda ngo ihurudukane abakinnyi benshi, oya. Ikeneye abakinnyi bane, ariko ngo bitandukanyirizo hagomba kuba harimo umwataka, harimo nimero 10, harimo umuwinga umwe. Umwataka, nimero 10, umuwinga umwe, bagashaka n'umukaseri umwe. Umukaseri umwe, ubundi APR ikaba irekeye aho ngaho, ikagenda ikongera ikeseya. Bikanga, ikongera ikagaruka, ikareba icyo yakora. Iyo kipe rero iri gutegura gutyo ntabwo ari ekipe wavuga ngo bizapfa koroha. Ubundi bwo byashobokaga, kuko iri kugenda itegura ibintu byayo bigafailinga, ubundi bigakunda, ikagenda iramuramo abakinnyi bamwe na bamwe. Bamwe izirukana, ariko ntiwavuga ko hari abizaramura rwose. Hari abakinnyi bazima APR ifite, ubona yuko ikibazo cyari umutoza, ariko abakinnyi barimo bazima. Niyo mpamvu rero Rayon Sport kudatwara iki gikombe iraba irisika yuko ishobora kumara n'imyaka 10 itarakora ku gikombe, ihangana gusa, ihangana gusa, isohoka ihetswe. Ni ikintu rero cyaba kibabaje, ni ikintu cyaba kibabaje. Niyo mpamvu bagomba gushyiramo imbaraga zabo zose, bagatanga ibyo bafite byose, bakareba yuko bagira ikintu bakora, bagatsinda ekipe ya Bugesera cyangwa se bakananganya, ariko ntibatsindwe. Gutsindwa ryo ni ikosa ribi cyane, ni ikintu kibi cyane. Ngayo nguko rero, bafana ba Rayon Sport n'abakunzi ba Rayon Sport, abakunzi ba ruhago nyarwanda, ngayo nguko. Muri abafana ba APR bo, ebana, ibintu bimeze neza, barabyinira ku rukoma hano cyane. Barimo barabyina bavuga bati: "Igikombe nacyo turakijyana cyane." Bavuga ati: "Igikombe nacyo turakijyana, turi tayari, turi tayari cyane bikomeye." Se koko baragitwara cyangwa se Rayon Sport irazibukira? Biragenda bite? Reka tubitege amaso, tuzamenya ibizaba byavuye mu mukino, tuzabibagezaho. Ubundi amakuru y'imikino yo nakagaruka. Mukomeze mugubwe neza cyane na gahunda murimo, mukomeze muryoherwe n'ibihe byanyu, kandi mukomeze muryoherwe n'amakuru y'imikino kuri Leo Sport TV.